uzamara usamuri stade bisubiremo abantu bisubiremo abantu uzamara usamuri stade uzanyemera ushobozi fite wabutahembye umukozi ararahiye avuga ko utazamutsinda gira icyo umubwira Zatembeye mu mujyi wa Kigali wose rambaye ibirenge. Rambaye ibirenge. Wowe niko bahibye. Abareye ni bakari bireto ku murenge. Abareye ni bakari bireto ku murenge. Imbaturikimuga na mufara wa pewe kimuga ubaho. Na mufara wa pewe kimuga wambara inkweto nk'ingi ubaho. Na mufara wa pewe inkweto z'imimuga twebwe. Reyes Siporo n'ubundi kugira ngo igere kuri uno mwanya bibye intare zacu. Bakimara kwiba intare Ferwafa bibaradinga itera inkunga ya miliyoni esheshatu. Bakimara kubatera inkunga ya miliyoni esheshatu bagaruka mu gikombe cy'amahoro. Reyes Siporo yahetswe guhera ku munota wa mbere kugeza kuri. Yaragasazi ndakubona uri kumwe na Dura mbasanze ahangaha murimo muri mu myiteguro yo kujya Burundi bitatu sha ndagira ngo mutangire musuhuza abakunzi bacu ndose ndasuhuza abafana ba BRFC insinzi ya mbere nayo turafana mu baraka mu ari we muntu watangije gukinisha abana b'abanyarwanda mu gihugu tukaba turi guteza imbere abana b'abanyarwanda muri football mu Rwanda nkaba nizeye yuko intsinzi y'ejo nayo tugomba kuyijyana kandi igikombe kabiri tugomba kugitura murakoze cyane nyiragasazi itangira na morale ukange dura nk'umuntu nyine ufite morale ku genere siporo wareke pegezene umuremura kwica utatira igihango utumira aperi bendera urapfuye ku mugaragaro ngo wabaye wariya ngiye dura abareye twebe duhora turi stedi iri mu bibazo bavuga ngo ni ibibazo ni wabwo bari ibisubizo umuntu wibaraguza na mumizi wagikona we wagikona waba usize mu ruki musozi aho ni waba ugiye abantu yumvuga abakinnyi warite abakinnyi n'abakinnyi uravuga urashaka kujya urumbi abareye bafite ubwoba nyiragasazi inkweto yawe ntabwo ayiba inkweto yawe ntabwo ayiba arashaka kujyana n'inkweto ikintu musabye atanga inkweto urumva nata njyewe uyu nguyu ntakana kuri njye nicaye ndumva ariko nkurusha amateka ndumva ariko nkurusha amateka cyangwa nkurusha ibikombe nkurusha amateka nkurusha insinzi niyo naba ndumva nkurusha amateka uyu nguyu ni kadogo kuri njye turi ba kadogo ariko tubarusha amateka yonyine kadogo njye kumwe papa wawe amaze kuvuga urumva nanjye namwe mufite amafaranga yo gufata ku mwana w'uruhinja ntabwo ariyo mu matsinda iyo umusaza amaze gusaza amera nk'umwana reya siporo nayo yabaye nk'umwana zose ni izo mu Rwanda kandi mu Rwanda nko kwibara kubaho ishoje umukara nibwo nanjye ejo nzamwereka ko nko kwibaho ishoje umukara agiye iwacu uzanyakira iwanjye unyakire gute dura ubushize waramutsinze ariko umutsinda atemera ko umutsinze avuga ko igitego kitagiyemo urongeye umusubije mu rugo nibyo mwashakaga noneho ushingiye ku cyo uvuga ko ejo uzamutsinda urakoze cyane ngiye gushyiraho icyo bita akadomo akadomo si wo abakinnyi si wo bahembye barakinishije mu bandi mu bayibonye ndabona akantu kamboyiro
Dura avuga ko match iheruka yagutsinze kandi ikintu cyamufashije gutsinda yakujyanye mu rugo kwivuko abari hagukubitira none uyu munsi agusubijeho ku ncuro ya kabiri iyi match ni match ifite icyo isobanura ni El Clasico ni derby ni match y'igikombe ufite match ni igikombe cy'amahoro n'ukwanga amahoro twarahaniye naga barabigeze bayaharanira n'umunsi wa rimwe nabo barabizi kandi amwe musikaravu yankubitiye wowe ko sinabyemeraga munsi reye sikora twibibutare n'umwana umuko yatangiye bivuga ngo inkokiri wabishonda umukara reye sikora twibiye iwabo ntabwo kiriya gitego twakemeye n'abasifuzi barahanwa icyo gihe murabizi neza baratwibye umupira agakiri mu murongo wa wese ariko tugiye kubereka ko igikombe ari igikombe tugiye kubereka ko twe dukereye tugiye kubereka ko twe dusubiye tugiye kubereka ko twe dukora hakomeye aho urugamba rukomeye kandi tuba dukeneye reye sikora si ubundi reka mbanze mubaze niyo yatwara niyo yatwara kino gikombe yaso twere ngo tuzakina n'abakinnyi batanu abakinnyi bose ba reye sikora abakinnyi bose ba reye sikora banze gutera banze gusohora nta mukinnyi wa reye sikora ugeze ajya gutera rwatugambaniye uduru witukuje niyo wari ikigare ku murwa rwa noruguru mu nkunda amahoro wamubonye ejo barirwenye n'abanyifuranga bose bajya bose bajya bica mu mutwe bagiye bazana bagiye bazana Odona we yiriwe na rugo mu munda mahu na wari ku rwawo na mukinye yese paregeze na mbira umukinyu uzatsinda afite arakinisha mapenche ranzi ese yese ko atari kwemba bakinyi irasokera igihugu dura reka vuge dura reka vuge dura reka vuge arangize yese ko ari nayo bakinyi gifite ubushobozi bwo kurinde azurindege akoresheje iki azategeje imana itavuze none nyiragasazi uzabutahembye umugozi wo mu rugo ujye guhana umukinyi bari kurya ifi niho barafata inkoko babasoza mu ifi icyayi ni amata turumvikana abatipe icyayi cyabo ni siporo nta mukinnyi wacu w'inzoga abakinnyi bacu bose birira inkoko bakanywa amata ntabwo reye siporo ifite imbaraga zo gufungura imishumi y'inkweto zacu n'undi munsi ndabisubiramo n'ejo na nyuma y'amacu uzabimbaza nyiragasazi ni gutsinda reye siporo ni gutsinda mati yaruka yaragutsinze mati yaruka yaragutsinze uzambara ubusa muri sitade bisubiremo abantu uzambara ubusa muri sitade uzanyemera imbaraga ifite n'ubushobozi ifite waba utahembye umukozi waba utanga buri umwana agakora dura muhere dura ngaho musubize ararahiye avuga ko utazamutsinda gira icyo umubwira ngende umunyarwanda urumva umuco gakondo nyarwanda ese turi abanyamahanga sinambara ubusa sinzarajya gute natsinda intego no kwiyahura uriya itonde mubwire apeni itsinda ubu mvugira urumva nzatembeye mu mujyi wa kigali hose nambaye ibirenge wambaye ibirenge wowe niko bibikije Ni ngwe tonyira gasazi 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 ni ngwe tony
abafana ba APR uburyo kibagiye kumanuka bajya gushyigikira ikipe yabo Rayon Sports n'uburi kugyanga igere kuri uno mwanya bibye intare zacu bakimara kwiba intare Ferwafa bibaradinga iteri inkunga miliyoni 6 bakimara kubatera inkunga miliyoni 6 bagaruka mu gikombe cy'amahoro Rayon Sports yahetswe guhera ku munota wa mbere kugeza kuri finale Rayon Sports igeze kuri ramwanya ibikwiye kuko yatsinze Police itsinda rero turu urabona yarabikoreye ariko byahereye urabona intare zirusha ubushobozi polisi Rayon Sports yatsinze Rayon Sports ndayiheka ku mugongo uretse ko nta n'ubushobozi ifite ibi ni isohoke y'ukuri indege irabigiye gusebya u Rwanda ntibafite aho baryama ntibafite n'ubushobozi bwo kurinda indege indege zabo zashemo imigese murakoze cyane indege za APR igenda igaruka urakoze cyane